nabansabe nubwo tutabagaragaje ariko nabanaga muri ku bintu byo kubigira ikintu cyane hari ya umuntu barimo nyine yishimisha ugomba kurya amafaranga sabi bayibeta nibyana yashaya gere imbere akamera kizira ikigoryi safite umwana mwiza nanyeze kigira noza akagira dendo sha shaft umwana mwiza ukobwa rufite inyo rufite turabakunda tego twakwicano urumva twifutse rutuno nyine niki ikintu mwe muzajya mukora n'ukuzajya mutureba wowe koze subscribe turagukunda ukora share ya kazuba tonera ni wowe twakazuba ego ni cyane twakazuba tonera ariko amagani hano hariho ni nyenyera akanyenyeri tonera ni amafaranga umva wewe nsamu subscribe ni butaramajyana umva wewe nzamuru rumunyu ya numva ngo hano habamo ibintu ngo bidunda waretse nkumva panegero mane wari umugabo kuryumva ibintu bidunda wangiye nka utega amatwi mfite amatsiko yo kuzabyumva abantu barabivuga nkagira ngo ni brag nyine nshaka kubivana mu magambo nkabishyira mu mikorona ko nta gitereta abana mbabarira ige wari umeste mu bebe base kufite umusatsi mwiza merci beaucoup wow shacha kozo na mukobwa aratwiye ariko se yo wibaje ngo akwi nawe baravuga ngo umukobwa akishinze ubundi wari umukobwa cyangwa uri umugabo cyanye simbizi wasanga ndi umukobwa ntabizi ndebe ntago ari umukobwa umva ntago ari umukobwa umukobwa kandi nzi gutanga na keya ego yesu asuse wandi arya ngo babanze kugwisha do dore izuba riratwishe menye mwege muhagaritse dore ikiye cyabaye mukaba ariko burya abona imvura mukaba igiye kugwa muri rero uyu ni umukobwa ariko se ngo mbigenze mute nanjye nabo bikubwira ngo ni umukobwa manjye ntabwo tujya ntabwo ari umukobwa fite amatsiko njye uri umugabo n'ejo niko turantu yiga ari kureba umupira ubu ni umukobwa umupira ntabwo se bareba umupira mva yeho ariko impamvu mbivuze yari abifitiye urukundo rwinshi kurenza nyine ngiye kumera nk'aho umuhungu wavuze se ngo ngewe ngo mwese uko muri batine ngo naba mva ngo yaba nambwira ati wewe urananiwe sha ibaze ubwo si ubwo umutipe si ubwo yamaze uti ntabwo bishoboka ntabwo umutipe yamaze uti ashobora kuba ariko anywa ikinini ukabika oya umva ngo iyo muri inyuma mucesheke nyaboneka niko ubwo umutipe ubwo yamaze uti umukobwa yamaze uti ahera mu gihe ari kwiyemera uretse gato yige tutabeshya urabwira ngo afasha abantu bane sibyo abantu bane yige tutabeshyanye batandatu ntabwo waba uretse gato yige tuvugisha ukuri turi inshuti umva nakana twigire nka idahari ntabwo ushobora ubundi guha abatipe batandatu ahubwo se uwo mutsi waba ufite kandi uvuga ngo uraryoshye ni ababiri si n'abashobora niba uvuga yuko uryoshye bisaha abantu batandatu babiri bo ntabipevera na batatu si isaha wayikora none se ubundi turaba turi niba bipevera abahungu babiri buretse niba bipevera abahungu babiri aroroshye cyane n'aba ba gatatu si turi isaha mose ubwo uhagijemo uwanditse uwa kane nyine yaba ari kugira undi aba ari gukora iki undi aba ari gukora iki tubwire ukuntu ubundi nibanga nibanga oya yige nibanga ndabishaka sha nanjye ndi umukobwa nkubwire iki sawa reka nkwibaze akandi kabazo yige ukitangira gukora sex mutwihanganire tubivuge mu mazina yabyo ninde muntu wa mbere wakoreye wowe urumva hari ukuba umuntu yagukorera ukagira ubushagara nyine akagutegura ninde muntu wa mbere wigeze ukorera nawe ukamutegura reka njye ntabwo namutegura kuko nugomba kuntegura nese ige oya murategurana areka muza mu mazina hari ikintu ikibazo cy'amatsiko musobanurire neza hari ikibazo cy'amatsiko arabisubiriza nibyo abakobwa ko iyo twagize ubushake muri twebwe uba usanga tworoshye aribyo bya bindi ngo bita nuza ngo urunuza ukwaje amana ahandi hakanyerera mwebwe bigenda bite ni ibibazo bigiye gusubiza nyine icyo nakubajije yego urumva nimba umuhungu agiye kuntegura urumva nawe
abari muri position kuba ari ready. Mhm. Agutegura se hehe. Neza cyane. Urumva twa tuba dufite wenda wenda nka hano wenda. Mushobora gutangira kuri karise ya mbere. Wazajya inyuma. Ushobora gutangira bwa mbere dusomana. Nese agukoraho ubutuje. Nguye nange mukoraho. Muri make murategurana. Nye twese dutegurana. Twarangiza hakaza muri ya system yo kuba umwe ya kwambara sondi. None se ubwo ntaho birancanze. Kwambarasa ni ibintu bisanzwe, kwambarasa ni murumva ururimi rw'icyongereza. Kwambarasa ni ibintu bisanzwe. No, umugabo akinjiramo nyine kuri kakobo kameze gutya. Nese igi kuba ufite ibintu bimeze nk'ibye. Ubwo ngubu ibintu biba mu rujijo. Kubireba byo. Uhita wumva ugize ukubishaka. Usa nawe bagukora ku maberu kandi nawe ufite imirizi imeze kimwe. Sha ibazo ni byinshi twabaza. Basi bazaza gutizera imwe. Nyine ariko wenda ko ngako ko fani. Yes, cerekana nyangu ikazi yo gukomeza gukina na ibigano byacu umunsi ku munsi. Wo koze subscribe ndagushimiye nawe try ikora ndagushimiye kugiye kuyikora kano kanya. Nkuko bisanzwe rero ni fani wowe ninde byandike muri commentaire. Cyama mare bana. Mwe murandi cyama ni baba ndi baba cyatsa gusa. Kuri munsi rero turi kumwe n'ibyamamare cyuki bitatu ni gifite nyashi n'izinuza afite inyo ziradedera agira ngo nishashe imama. Ubu sino no mfite cyangwa batari bamuzi ni si si si. Baba yari byo bitwara. Shite anya nabo bangera ni sereko. Mumba babarira. Tukaba turi kumwe n'undi umusita. Twebwe dufata icyango twicaye. Ige? Ya. Umeze neza? Ya ndashima. Twari tuburanye, twari tukumburanye. Ariko tumaze igihe tutarabonana cyane. Ko mwabuze? Tone. Nigiye kwambara. Twarabonanye. Ejo bundi se, ejo bundi mba watwitse kuri giti. Naratwitse kurabizi. Muri kuzunguza inyo kuri pisine. Nabansabe nubwo tutabagaragaje. Ariko nabonaga muri kuri bintu byo kubigira ukuntu. Hariya umuntu aba arimo nyine yishimisha. Ugomba kurya amafaranga. Sabi yibeta ni byana yashaye yagira imbere ya kamera kigira ikigoryi. Safite umwana mwiza. Nanyuze akigira noza akigira dendo sha. Sha afite umwana mwiza. Afite urukobwa rufite inyo rufite. Tone ngo ufite inyo. Barabe. Ntayo uriya mwana. Uriya mbebe yaranyemeje. Oya namwe ntabwo yanyigerera ni mukanze. Uriya mwana afite inyasha. Sheri urabona ndusha. Ege utabeshye nyine ubu turi inshuti w'irya ruzi. Cya gikombe cyari cyambaye korana. Nyine niba turi kuvuga nyine na mayetobi. Jeri arandusha. Ari kwicaye wa yatuye. Arandusha. Oya n'ubu nini se cyangwa nu Nuhasi naho. Ari ukuntu giteye mu kuntu mu hasi. Hasi giteye ukuntu. Uko n'izuba rije biba bimeze. Turabakunda. Tego twakwica hano urumva twifatira utuno nyine niki ikintu mwe muzajya mukora no kuzajya mutureba wowe ko subscribe turagukunda ukora share ya kazuba tonera ni wowe twakazuba yego ni cyane ni twakazuba tonera ariko amagani hano hariho ni nyenyeri akanyenyeri tonera ni amafaranga umva wewe winza muri subscribe niba utaramajyana umva wewe winza mu rurumunyu ya numva ngo hano habamo ibintu ngo bidunda waretse nkumva fanegero mana wari umugabo kuryumva ibintu bidunda wangiye nta utega amatwi mfite amatsiko yo kuzabyumva abantu barabivuga nkagira ngo ni brag nyine nshaka kubivana mu magambo nkabishyira mu kuru ko nta gitereta abana mbabarisha ige wari umeste mu bebe sarari meze neza ubase kufite umusatsi mwiza merci beaucoup wow shacha kuzuna mukobwa aratwiye ariko se yo wibaje ngo akwi nawe baravuga ngo umukobwa akishinze ubundi wari umukobwa cyangwa uri umugabo shanye simbizi wasanga ndi umukobwa ntabizi ndebe umukobwa ariko ntago ari umukobwa umva ntago ari umukobwa ige araryoshye ibyo byubaze umukobwa kandi nzi gutanga na care ego yesu asuse wandi arya ngo babanze kugwisha do dore izuba riratwishe menye mwege muhagaritse dore iki cyabaye mu kare ko burya aho ni mvura mukanye giye kugwa mu rero ngo uyu ni umukobwa ako se ngo mbigenze mute nanjye no mvuze aho bikubwa ngo ni umukobwa manje ntago tujye ntago ari umukobwa fitamatiko fitamatiko je uri umugabo nejo ni ko turano yiga ari kureba umupira ubona umukobwa ntago gose bareba umupira reka umukobwa
umva yeho ariko impamvu bivuze yarabifitiye urukundo rwinshi kurenza nyine ugiye kumera nka muhungu wavuze se ngo ngiyewe ngo mwese uko muri batine ngo naba imva ngo yaba bum Boom, boom, boom. I'm getting a little shy. Yes. Oh, what's up with you? I'm not going to be able to do it. I'm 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 going to be ubundi guha abatipe batandatu ariko wanapfa ase ubwo se uwo mutsabo ufite wanapfa kandi uvangura ryo nababiri sinabashobora niba uvuga yuko ryo babiri bataha abantu batandatu babiri bona bipefere na batatu sisa wayikora none se none turaba twani bana baragize oya yige yajya vanga cyangwa yikoze yige nga nimba bipefere arumva biri buretse nimba bipefere abahungu babiri aroroshye cyane naba bagatatu si turi samuse ngo uhajijemo wandi wa kare nyine yari ko yari kugira unda bari gukora iki Niba, umuhungu agiye kuntegura urumva nawe abari muri a position kuba ari ready agutegura se he neza cyane urumva twe tuba dufite wenda wenda nka hano wenda no hasi wazaje inyuma se gutangira bwa mbere dusomana nese agukoraho utuje nguye nanye mukoraho muri make murategura nye twe tutegurana twarangiza hakaza muri a system yo kuba umwe ya kwambara sondi none se ubwo ntaho birancanze kwambarasa ni ibintu bisanzwe kwambarasa ni murumva ururimi rw'icyongereza cyangwa se kwambarasa ni ibintu bisanzwe no umugabo kinjiramo nyine kuri kakobo kameze gutya nese igi kuba ufite ibintu bimeze nk'ibye ubwo ngo kibutera sante ni sante mayo no biba murujije kubireba byo uhita wumva ugize ubukubishaka usa naba gukora ku maberu kandi nawe ufite imirizi imeze kimwe shebaza nibyo twabaza ariko wenda ko ngako ko fani